ya ni nyuma y'igihe kirekire ubwo hagiye haduka imvugo zimwe na zimwe ubwo umusobanuzi w'agasobanuro bita Junior Giti yazanye imvugo ngo nta myaka ijana, ni mu gihe mugenzi we w'inshuti ye magara bareranwe bakuranye uwo bita Rocky Kirabiranya Kimomo byose Giti cy'imizi miremire we yahise yongeraho ngo nta gikwe cyangwa se nta bukwe nteganyije. Aho niho inkuru igezweho rero ubwo umuhanzi Ngabo Medali yasohoye indirimbo yitwa My Vow ikahita igira views miliyoni 2 mu munsi umwe mu minsi 2. Naho uyu muhanzi Rocky we akaba yagarutse avuga ati biriya uriya muhungu yakoze ntibibakange, n'ubundi intero iracyari ya yindi, nta gikwe nteganyije gukora. Yabivuze muri aya magambo, reka tubashyireho akari kodi ku buryo yabivuzemo namwe mwiyumvire uburyo Rocky yakomeje kubwira Meddy ko arimo kugumura urubyiruko mu gukora ubukwe kandi nta gikwe giteganyije, aho abapampe bari kumwe harimo Papa Cyangwe na cameraman wabo bavuze ati intero ni ya yindi, nta gikwe duteganyije. Reka tubanze twumve kano kari kodi k'uyu musore Rocky Kimomo yari yakoze. Yo bantu banje mbabaye cyane n'agahinda kenshi, biriya bintu uriya muhanzi yakoze ntibibakange, bisa nk'aho ari ukugumura abantu. Nabonye yakoze indirimbo irimo ibintu ngo by'ubukwe, ngo kuko yabonye yaryabonye miliyoni imwe mu minsi 2 n'ubusasha sindohoka. miliyoni ntago yatuma mudohoka ku mugambi ngo mukore ubukwe. Nta gikwe giteganyijwe ku bapampe na ya ndirimbo ntigumura urubyiruko, umugambi ni wabonye. Ngira ngo murabumvishe uburyo bagendaga bivuga ngo nta gikwe sindohoka n'ibindi byinshi, bari bakomeje kugenda bavuga ko nta bukwe bateganyije gukora. Ese ibi ni ibiki biri hagati y'aba basore, dore ko bose ari abasitari hano mu Rwanda ndetse no hanze no hirya no hino? Reka dukomeze tubagezeho updates nyinshi zitandukanye. Hano ni kuri The Mask Rwanda, kandi subscribe niba ukeneye gukomeza kubana natwe mu biganiro byinshi bitandukanye, amakuru mashya, ubuzima bw'imyororokere, ibiganiro ibyo ari byo byose wabisanga no kuri The Mask Rwanda. Kandi subscribe, kandi like, inzogera, comment, ukoreshe yani inkunga ikomeye cyane urabuduteye hano kuri The Mask Rwanda Online TV.